nubwo ibintu zose zitore bishobora ngo tunabyemere byose sibusa kimwe gituma Yesu agishingiraho ibindi bigashoboka kandi tukabusuzuzwa nk'abantu babishoboye ibigoranye si byinshi ni kimwe gusa n'ukwemera kujana na Yesu mu rugo no gutahana Yesu zabiye byari bikomeye warabinduye mana zabiye Haleluya uwo mutima wo kubanza imana tuhera kuba dufite igihumbi kimwe ugakuramo ijana Samen haleluya uzubwira imana ikwigishe gusenga uje ubwira imana ikwigishe gusenga ushobora gusenga ugasenga amafuti ako uje ubwira imana ikwigishe gusenga haleluya yubanjije uga ko nyine ntare gutinde siko bimeze kurango pasteli tuje mu bukwe bwa Clement amwe na mukuru we
barabigambiriye umusezeranya ko nakora ubukwe nzaza mu bukwe bwe turashimana ko Imana yabidukoreye tukaba twabonye umwanya wo kuza mu bukwe bwa Clema njo tuzanye njo caduhagurukije ariko nanone ubukwe bizabisaba ko na uca n'izindi manza zo gusora abavandimwe n'inshuti namwe kubabona gutya ndabyishimiye kuko naremba kumbe turashimana ariko nababonye abashumba ko mu byukuri twabonye twari kumwe n'aba bishop Arteu kumbyeyi wanje ibugande nase mvuga kobera ko nabonye ari ibugande sinde butambuke ntawe mu giterane yararimo tunyira mu giterane marazema nuko tutabonanye ariko twaravuganye ariyo nzira yo kuza hano nzira ko tuzabona turashimana ko mutwakiriye hano ni mu rugo ajya pere wanje wa Juda ari tabwo yaje yaje ntabwo yaje ero ejo ngomba kuvana ntazo musanzu wose uwo ntatanze iyo imisi yose bari atubana muri family baze kumbwira ndasiga mu tanze aho ikindi cyakabi ndashimana ko imana yabakuriye muri ka kumba twari turimo hirya ikabazana hano ikamba sa dukomera imana amashiko ico kintu choke no mucumve mu buryo bunini cyane acishimiye ko imana yabahaye itorero ahantu mwisanzura ahantu hanini kandi heza iyo tureba kuri kamera ntabwo tuba tureba inyuma tukunda kubona ikarti iparti gutya kibaza ahantu gospel cyangwa n'ahandi hamwe nkayitiranya n'ahandi ariko mu by'ukuri muri ahantu heza imana yabikoze ikababibonera ikibanza n'ubushobozi mu kubaka bigakunda mane habi cyubahiro n'ibindi bikenewe mu kuri amaboko y'itorero n'abakristo nzi neza ko n'ibindi bizagenda neza turishimye kandi vuye ku mutima yuko mwubatse kandi ibintu bimeze neza kandi pasiteri kadora ahabwirije ahagaze hano mbona tubara ahantu heza adakojeje isoni sibwo yaratubwiye pasiteri kadora atubwira ngo ahangaha ni iwawe ni iwawe hano ni mwacu aha ni iwawe muri salo aha ni iwa mu cyumba aha ni iwa muri jardin uko utunganya jardin uko utunganya icyumba cyawe uko utunganya salo uko utunganya inzu yawe ikasa neza iri pyu ugera mu kabona atahantu ni sawa n'aha ni iwawe ugomba kuhatunganya hagasa neza aha ni iwacu ahangaha iyo ukora ahangaha ubisangiriye kwa data ariko iwawe mu rugo uko ubikora kose na bishiri iwawe nyine gusa ariko hano ntibishije hano ari ahantu umuntu ari bube ababitse siko ba ngo niko bimeze ndashima rero bibiye ku mutima yuko kandi sari sawa kabisa ngomba nta kindi nibagiye gushima ndashimana ku bwa bishop apotre Bisengo ni grand frère twarabanye mu ntara abantu twabaga yitwa ikibumbu tukiri bato bo barabaturuta Bisengo yarazi ibintu bibiri yarazi gucuranga akamenya no kuririmba yarazi kuririmba kuruta kubwiriza ako no kubwiriza ni sawa ariko azi kuririmba ni umuririmbyi azi kuririmba uzamutumira umunsi umwe abakoresha repetition gato ariko niterwa gisubizo yaririmbaga muri eneri yararirimbaga yari umustari twe tukiririmbaga mu gamadishari apotre turagushimiye kandi ndashimana ku bw'imana imana yabahaye amakuru twarayamenye mu myaka icumi mutegereje ntimwarambiwe ntimwivovose mwarategereje nyine mwihanganye muza kubona igisubizo cy'imana turabashimiye ndagira ngo sinzi imana izamfashe nzagenda ntongeze mu rugo turebe uwo muheburayo nishimiye kubona Bizimana fisha nayibonye numva ndishimye ko abari hano yaje iwacu abari azagake ariko kaza nyine afite gahunda zihuta ntagira ahantu hose ariko iyo tumubonye turishimye akunda kudusura iwacu mu materaniro kwa kabiri turakwishimiye kukubona kandi umuntu wanjye twebwe turi abana b'itorero nibwo tuza tugenda tukagera kandi mbabwiye ni ukuri simvuga byinshi kugira ngo bose kuyo batagira ngo nabo bose imbarazwe iwabo
ariko njewe nza numva umutima ubahanuka kandi ngomba kugiye n'ukuri zimana rero twarabanye hano kandi n'ubwo ntatinze ariko twara ni hano ni iwacu ni iwacu pe ni iwacu n'umutinya kumbwira azamamagara pa bishop kambwira icyo agomba kumbwira nkacumva vuba kuko ndo umwana w'itorero turirimbe rero ni we bashaka fish eh okay oya guma guma turirimbe indirimbo ivuga ngo ni ureba mu nda y'ingumba akabonesha ngari komeye iyo ndirimbo ni iwacu murayizi murayizi muza turirimbe minota mike nk'itatu initanu hanyuma mvuga indi minota hanyuma nica Sitirimbe ho gatoya kabisa
Imana ishimwe cyane. Akwiye nazuvuga neza. Iyi ngamuzamuri. Mukomere Imana mashya. Nireba mu nda y'ingoma. Mugiye abantu bafuze. Ukanaka yaragumbye. Tazobza. Umwaka wa mbere wa gatatu wa kane bagaheba kwa sobukwe ti waje kugira gute waje gute wavuye mu bisebe mu nda ya Ana yakubita gutya ikabona ishanga haleluya n'ukuri kw'Imana Penina Ana ari mu bisebe bya Penina amutunaguza amubwira ngo wa mugore uzampamira abana wabyaba ariko Imana yareba kutamubona gusa kandi abana ba Penina situba niwuhindura amateka azobzara nyuma y'imyaka 10 Imana ni data kandi uwo mwana azoza ari gisubiza kitazwi
nabandi bose babyaye ubwo ndavuga inshuti zanjye bahembe batuye muri Bwongereza nabandi hijya no hino mana nitaje muri Jesus tuganire rero ijambo riri ku mutima sigira umwanya bavuga butumwa siko nota bampaye sinyigeza hakikamu duha umwanya bavuga butumwa baje baba passe ndabwirije muri ku mutima muri Luka icyo cya 11 umurongo nuwo nguwo ndavuga amagambo make n'ukuri ariko nanone mwuka wera ayaherekeze abaye kuyumva mu buryo bwagutse kandi nyine muyumve muyumve kuruta uko njye mbabwira mwuka wera niwe udushoboza kumva na Yesu yavuze arababwira mwuka wera nabamanukira ngo azabahe imbaraga zo kumenya zo kwishurirwa zo gutahura ibyo nababwiye zo kubaha imbaraga zo kuguma ku zo nababwiye ariko mwuka iri mwenyine ntacu muzoshobora ariko mwuka wera naza azobatinyura kandi yaraje baratinyuka Pahura ava mu nzu atangira kuvuga ku rurimi rw'abo bantu yari atuye abantu batangira gutangazwa n'ibyo nibibaye mwuka wera kandi mu bantu bahubutse bakikumwe na Yesu Petero ari uwa mbere yaciye umuntu gutwi arangije yakana Yesu mwuka wera ntabwo yarari kuri we ariko umunsi mwuka wera amanukiye ndiyo semen haleluya hey! Yaramumanukiye agira imbaraga atazo zivuye aravuga ati Kristo wapfuye akazuka no tubabwira ni watubashishije kuvuga muri ubu buryo avuga butumwa abantu benshi barakizwa ariko mwuka wera yabanje kubona usaba mwuka wera ijambo ry'Imana ryavuzwe aza guhishurira akubwire ari kumvise mwuka wera abumvise ibyo tuganira ibyo bene data baganira mwuka wera agusobanurira semen haleluya okay kasome rero 11 haravuga ngo nuko ari ahantu hamwe asenga arangije umwe mu bigishwa be aramwegera aramubwira ati databuje twigishe gusenga nkuko Yohana yigishije abigishwa be kuri kabiri aramubwira ati nimusenga mujye muvuga muti data wa twese izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze amen ndashaka kubabwira ijambo rimwe rivuga ngo nimusenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mwijo izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze guhamagara ubwami bw'Imana mu buzima bwawe guhamagara ubwami bw'Imana mu mibereho yawe mu buzima bwawe ubwami bw'Imana ubwami bw'Imana Imana data ikaze wayihamagaye ikaze wawe kwiga guhamagara ubwami bw'Imana aho guhamagara abantu ukabanza guhamagara ubwami bw'Imana Yesu Bibiliya yavuze ngo yari ahantu hamwe asenga Yesu ari gusenga Imana iri gusenga cyo ni igitangaza gikomeye Imana isenga Imana yaturemye irema isemi ijuru irema abantu irema ibintu irarema ariko bibiri yavuze ngo Yesu asenga hanyuma twebwe abantu tukanagwa gusenga Yesu yarasengaga yirirwaga mu bantu babo nimugoroba akajya ku musozi agasenga semen haleluya ndiyo Yesu w'i Nazareti Yesu wavuye mu ijuru Yesu bibiri bavuga ngo mbere na mbere hariho jambo kandi jambo yahoranye n'Imana jambo ninde ni Yesu wahoranye n'Imana Imana ngo yirikoga n'abantu ikiza abantu iganira n'abantu bwacu kaje gusenga twebwe twirirwa muri katse ariko bwarangira tukira tudasenze Yesu yarasenze Yesu agasenga karababwira ati musenge mutago mu mushi ariko Yesu ngo arasenga ari gusenga ngo ashoje gusenga umwe mu bigishwa we aramwegera aramubwira ati mwigisha twigishe gusenga nkuko Yohana yigishije abigishwa be semen haleluya uzubwira Imana ikwigishe gusenga ujye ubwira Imana ikwigishe gusenga ushobora gusenga ugasenga amafuti ariko ujye ubwira Imana ikwigishe gusenga uri njye ararimbye aravuga ngo njya ninginga Imana unyereke Yesu amen njya ninginga Imana unyereke Yesu ujye ubwira Imana
ikwigishe gusenga kuko ushobora gusenga ugasenga ibihabanye wajya gusenga ugasenga n'agahinda ugasenga maranga mutima ugasenga nabi akujya winga imana ikwigishe gusenga ikwigishe gusenga ntuvi hano ngujye masayine ujye gusengera umuntu wakugoye umusengere umubwire ngo mana nkura kino kigaragaza imbere unamusengere nabi bamwe na bamwe bagasenga ngo umuntu apfe kwera ko yakugoye niki kandi kusiko bibirivuga usikuno bibirivuga iravuga mu mwanzi wawe ngo nasonza ngo umugaburire unagira inyota ngo amazi yo kunywa nawe urumwambaro umumwambaro wo kwambara kuko nubigenza gutyo uzawufasha amakara yaka ukayashira ku mutwe uzawufashe gaz ibiro 12 ukabimushira ku mutwe ako ntabwo yavuze umuntu ujya gusenga umwanzi wawe nakugora ujye kumusengera umusengere umubwire umusengere umusengere ngo apfe umwanzi wawe ntagapfe abeho kugira ngo abone ibyo Imana igenda igukorera umunsi ku munsi semen haleluya ujye winyiga Imana ikwigishe gusenga siko bimeze yego nukuri ujye winyiga Imana ikwereka Yesu hanyuma abwira uwo mwigishwa umubwira ngo nusenge ujye uvuga ati data wa twese uri mu ijuru izina ryawe izina ry'Imana ryubahwe Imana ryubahwe ntukabeshere Imana ntukabeshere Imana ntukarahire Imana mu binyoma ntugakora ikintu cyose ukora kibi ucitirira Imana mu izina ry'Imana ryubahwe ujya wubaha Imana aramubwira ngo nicyo abanjije aramubwira ngo ujya gusenga uzivuga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe muvuge ngo amen izina ryawe ryubahwe izina ry'Imana ryubahwe ntukavuge ngo Imana yavuze itakubwiye ntugateranya abantu ngo Imana yakubwiye ntukabeshere Imana izina ry'Imana ryubahwe niko biriya yavuze niko yabwiye abwira umwigishwa we abwira wewe uri umwigishwa mucuwo nguwo ni wowe nzi kubwira uyu munsi yaravuze ngo nujya gusenga uzivuga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ma ryubahwe izina ry'Imana ryubahwe ntukabeshere Imana ukabeshera Imana ngo yamana yakubwiye itakubwiye reka mbabase iyo umuntu yavuze amakuru mabi ayakubeshe ukamenya uko umuntu yakubeshe mushira mu rubanza umuhamagarira abantu ukavuga ngo uyu muntu yavuze amakuru mabi kandi yamvugaho nabi muze mumumbarize impamvu nose bibaza ko Imana yo itazagushira ku rubanza wibeshera ntukavuga Imana wivuge mu binyoma izina ry'Imana ryubahwe yubahwe mu rugo yubahwe mu bana bawe yubahwe mu bintu byose ukora uramo kugize intege nke zo gukora ikintu runaka ntugagikore mu izina ry'Imana oya ntukabeshe ngo Imana yakubwiye ngo bigende gutya oya bikore mu ntege nke wabayemo bikore mu izina rya Satani yagutumye ariko si izina ry'Imana yakubwiye ngo ukore iki kintu izina ry'Imana ryubahwe semene haleluya izina ry'Imana ryubahwe arangije ababwira irindi jambo ngiye gusorezaho rivuga ngo ubwami bwawe buze kumenya guhamagara ubwami bw'Imana narengeze iminsi ndi mu rugo nkurikirana perezida wacu mu Rwanda uburyo yavuze ngo agivuye hano agiye kwerekeza nko mu ntara mu karere runaka uburyo ibibazo byaho hantu biza bikemuka mu buryo bwihuse umusaza yahagaze akavuga ngo abantu bafite ibibazo bajye ku murongo bavuge ibibazo byabo umwe yaramubwiye ati nyakubaha perezida ko wageze hano ikibazo canje kirakemuka nirukanse ku bayobozi kirana kubugeze nkubonye kandi koko carakemutse uwo munsi kuko ubwami ubuyobozi bwari bwatasha aho hantu ibibazo by'aho hantu byose byarakemutse semana haleluya aravuga ngo bitarenze iminsi itatu bitarenze maya ngwina hano guverineri ngwina hano minisitiri ngwina hano muze murebe no muguturage ikibazo cyo mu minsi ibiri nze kumva cakemutse kandi koko kiba gikemutse siko ba kiba gikemutse ujya wiga guhamagara ubwami bw'Imana nuhamagara ubwami Imana bukaza iwawe mu rugo ikibazo cyose kiba gikemutse mbere yuko uhamagara abantu tuvuge twitonze nushaka ntucurange tujye
mbere yuko uhamagara abantu ujye ubanza uhamagare data ubwami bwawe nibuzi wanjye mu rugo mu bana banje iwawe mu kazi kawe ukora muri processes mwajemo muri gahunda zose ubwami bw'Imana buze maze ndiyo mara kuza bugashika ndakubwiza ukuri ibintu byose bizagenda neza ibintu byose bizakemuka utangazwe niko kubaye babwira umuntu umwe wakiriye ubwami bw'Imana Zakayo yabaye mu buzima bwo kwambura abantu kandi yari umukire yari umukoresha w'ikoro ariko none agakora ikindi kintu kibi akambura abantu ibyo agenewe gusoresha gasora ibyikuze ariba abumukire agira amafaranga agira ubutunzi buragwira umunsi umwe yumva makuru ya Yesu semen haleluya yumva makuru ya Yesu aravuga ngo reka ndebe uwo mugabo waze bavuga Yesu njye kumureba harantu yari kunyura aragenda aja gutegereza ko hanyura amurebe agishika agira ikibazo nyine cuko yari mugufi ari yaranje ubyo bwose abyigana biranga arongera kandi arabyigana biranga aravuga tu ko bigenda kose uyu mugabo ndamureba ni ugiri inyota yo kubona Yesu mukuri kwibana uzamubona kandi nawe azakubona semen haleluya ni ugira umwete wo kumushaka ukagira umwete wo kumubona nkunda abankunda kandi abashakana umwete ni ugira uwo umwete ugakenera gushaka Yesu nawe azakubona uzamubona nawe akubona kandi kumubona kwawe niko kumubona kwe uzabukemuka ibibazo byose byabishize Zakayo arabyigana Zakayo agerageza gushaka ukuntu bwose amubona bwa bugufi biranga bugufi biranga aravuga atereka byibuze nigira inama nurire kino giti ahari ndaza kumureba neza uko bunyureho murebe we arashaka songwa murebe ari ukuntu asa amurebe naho kera Yesu yamenye ko kera Zakayo ashaka kumureba nkunda Zakayo Zakayo ni sawa kabisa cyo duhanga twese tuye nka ba Zakayo cyo tugira umwete wo kureba Yesu Zakayo arurira yari umukire yari afite amafaranga yari yambaye neza nkeka ko yarambaye neza yari umukire ashobora yarambaye umwanya duhenze ariko aravuga ngo reka ngende nje kureba Yesu tiyatinyo uziki umuvumu ndagira ngo abantu babaye cyane cyane iwacu ruguru umuvumu bazi ukuntu umeze bazi kunugira ibintu bisa nk'ibifasta bigira n'utunyegeri igira n'izindi n'ibindi yatabara izima bazahita gutyo igira n'ibindi byinshi n'ibimata bizabifata tita kuri izo bintu aravuga ngo ndaburira igiti ariko Yesu mubone muvuge ngo amen tuganire gutya bukeye arurira arazamuka agera habona ko kuko ari mubone arahageze aratuza tita ngo ndaza gusa gute nyuma yo kubona Yesu jamais ndamubona Yesu araza no kuri cha giti aramugateza ka ururuka nokuri uyu munsi gahunda nari ifite nda devi ndarari wawe Zakayo asa nkaho we uyu ururu uvuze gute uyu munsi ndarari ururuka uyu munsi ndarari wawe Zakayo ngo ururuka vuba ngo mwakira nezerewe niko birize vuba Semen haleluya. Aba donc yururuka vuba ngo mwakira nezerewe. Ageze mu rugo aramwakira arashashana abwira umugore n'abana umwanyuraha undanyuraha bakira kandi se ntagiye wenyine yagiye nabigishwa we. Kera ubwami bwa Yesu butamwaza kandi. Semen haleluya. Neza arinjira aricara umare kwicara Zakayo agenda abwira umugore arateka abana ratuma fanta cyangwa amata icyo bashoboye bakire Yesu yaje akuba ni ibintu bidasanzwe ni igitangaza abantu hijya akaba ari vovota ati yagiye mu mpagani byagenze bite hari ahantu no Yesu yakagombye kujya birashoboka gute aba naho Zakayo gusawe karakira Yesu karamwakira karacumba karateka ifrite karateka umuceri karateka iki mushaka iki ngiki Yesu yaje baramugabura Yesu aramwakira Zakayo ntabwo yisegeze mubwira ati atura ntabwo yigeze yatura ntabwo yigeze mubwira ati ngo atura uvuga ibyo uzukora mama kubera kwishimira Yesu ko yajiwe arahaguruka bati mwigisha nta makosa arakoze waje wuje ariko ndagusaba naje wowe umuntu nambuye
wese nambuye ndamukubira kane umuntu wese nagiye nambura ese yarabazi ubwo nuva nabatarambuye ico giye baraje barabeshe niko ntekereza kuko sintekereza ko abantu bose yambuye yarabazi amen hallelujah ndakubaka umuntu wese bati kandi bari baraho umuntu wese nambuye ndakubaka kandi kimwe cha kabiri cy'umutungo ndagiha abakene arato yesu ngaramubwira bazakaye ngo uyu munsi ngo gakize ukaje muri inzu kuko nawe uri umwana wa amen hallelujah amen niki cyakijije cyakijije zakaye yakiriye ubwami bw'Imana iwe mu rugo niwakira kristo ukakira ubwami bwe mu mutima wawe izo afere z'ibindi zose zabitunganye ibyo si byawe banza wakire kristo muri wowe umwumve apana ibyo kumva by'imwe byacu by'abakinyamurenge ko twakuriye mu kanisa ubanze umwumve umwumve kabisa umwakire wakire ubwami bw'Imana mu mutima ubwami bw'Imana mu mutima wawe maze urebe ibyo Yesu akora gahunda zose arazikemura zakaye umwuka uvuga ngo ubwo arakira arakizwa yica donc nkeka ko yagiye no mu ijuru kandi niko kuri sugukeka Yesu zakaye yagiye mu ijuru tuzamusangayo mu gihe bamwe bavutariya ngo yagiye mu mpagani ngo yagiye hehe tibazi ibyo zakaye ari gukorerwa karakorerwa ibintu n'ibitangazo yakira umwami n'umukiza ubwami bw'Imana ndagusaba uyu munsi nusenge ujye uvuga ati data wa twese izina ryawe kuri ryubaka ariko ubwami bwawe buzi wawe ubuhamagare mu bana bawe bakunaniye umuhamagare mu kazi kawe katagenda neza umuhamagare muri ubuzima bwo muri Kenya ugoye nzi narahabaye umwaka wose twabaga muri foye turi abantu nka batanu mukumba kangana gutya tugateka njye ndatekaga kwa kane twabaga ku musoro guteka njye ndatekaga kwa kane abandi bagateka kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane bagera n'abandi mu gitaramo nkamenya ko ndi buteka uwo munsi basirimba ngo ati uyu munsi ni gahunda yanjye kanirukanke ndi guteka ngashika mwe bikanananira ngatwika ibintu byose amahoro yose nkatwika bikanga kabisa kuri gazi gucumba gutya gutumisa Afrika agara nkiriye ubuzima bw'akanitangaro hamagara Imana ize mu buzima bwawe ndakubwiza ubwami bw'Imana butahi wawe ibintu byose biraba bizima kandi biragenda neza wige guhamagara ubwami bw'Imana Imana baganze amen urakoze mwami nyiribihe duhaye kandi ibihe byiza zo kuramya no guhimbaza duciye bugufi kugira ngo izina ryawe rikuzwe impaka zikubitwe hasi humvikanijwe ibyo kuramya no guhimbaza mu izina ry'umwami Yesu w'i Nazareti amen Muki agabari hagati Mugatondo kare kare Yesu ikira mugato Ajiyo akurya Mugatondo kare kurya Ajiyo akurya Hallelujah Amen. Tumweze cyubero Yesu. Ahimbazwe Yesu. Hallelujah. Kongere ijambo ry'Imana amashi menshi. Arakoze mwene data gatore. Imana igumugisha. Turashima kuba hano muri kino gitaramo. Twese abangana gucya b'Imana yahaye ubujyo n'umwanya. Imana bagirire neza. Hallelujah. Bavandimwe kuva kitengera. Uyu munsi habaye abacuranzi benshi. Mwagize neza kwitaba no kuza gucurangira Imana ndi kumwe namwe muhumure nabigishwa banje ndi kumwe namwe muhumure nabigishwa banje nijyari mukiza Hallelujah! Hallelujah! Ahimbazwe Yesu. Amen.
Mana bahesa mukisha muri Kristo Yesu. Hallelujah. Reka tuganire twihuse. Akose ku ijambo nateguye. Ariko turaza kurikomeza. Mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka 19 n'umurongo wa 6. Haravuga ngo yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati dore agiye gucumbika ku munyabyaha. Ahimbazwe Yesu. Ni ijambo rya Sakayo nari nateguye. Kandi hari icyo Imana ishaka uyu mugoroba binyuze mu ijambo ryayo. Nijyari mukiza Yesu. Tuza mungisawe. Hallelujah! Hallelujah! Ayimbazwe Yesu. Tumuzamure kandi icyubahiro Yesu w'I Nazareti. Ndiyo. Hallelujah! Hallelujah! Nibisa Yesu w'I Nazareti tuvuga. Kuko nizo nsusu y'umutima. Yesu w'I Nazareti. Zabihe byari bikome. Warabituye Mana. Zabihe byari bikome. Warabituye Mana. Zabihe byari bikome. Warabituye Mana. Zabihe byari bikome. Shobora ngo tunabyemere byose. Sibusa kimwe. Gituma Yesu agishingiraho ibindi bigashoboka. Kandi tukabusuzuzwa nk'abantu babishoboye. Ibigoranye si byinshi ni kimwe gusa. Nukwemera kujana na Yesu mu rugo. No gutaha na Yesu. Zabihe byari bikomeye.
warabindu ye mana zabiye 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 Yes, I'm going to Kafuba to Jemuruk. Zakayon Tia was a coffee in the Gahun. Yemekujana, Nayesu. Nayesu. But I have a song even to Zakora. If Zishukura Barabis, Zarabai, you know one gave out the cabinet to Zishukura. We you have a film, Yesu. Ujya muzungu ujya uzuko uzukini filme Yesu yakaza fa guseka ariko yagaragaje guseka umuntu atakwaza kayo Zakayo ariko akora ibintu Yesu na waraheba muzakurikana ira filme ya Yesu hantu hose tabwo Yesu yakaza fa guseka yasetse gusagaze kwa Zakayo tumusama n'icyo bahero Yesu wina sare haleluya haleluya ahimbaswe Yesu Yesu sagaze kwa Lazaro bamutumyeho bashiki barasaru baravuga ngo Yesu ukunda ishuti yawe arwayemerewe nabi amerewe nabi ngwino ni wewe wemewe udufashe umusengere akire Yesu asa n'ubyirengagije arabyihorera akomeza gahunda z'igitaramo kugeza araza arapfuye ikiriyo kiraba hasigara bajya abantu banyuma nyine bo kugandara bajya bagumye nyine kurira ko barasaru kandi abantu bari kubarira cyane Yesu abwira abigishwa be aravuga ngo tugende tujye ku Lazaro Betaniya tujye kumukangura baranga barabati gahunda ntiyari iteganijwe kuko igihe twari kujayo igihe cyaratambutse ariko Yesu yahagaze biza bikunda takiza kinanirana takiza kinakereza Yesu hari umuhagaze ara muri Amerika ejo bundi aravuga ngo yaragize imyaka 12 hano aravuga ngo arasa n'uwaraye Nairobi iminsi ibiri gusa ibi bintu zose tuba turambirwa kubera gusa ku bintu bizakunda ibyo twibaza nk'ibibazo Yesu nahagara bizakunda kandi n'ukuri byaranakunze tumuza muri cyubahiro Yesu w'i Nazareti halalo ahimbaswe ibihe byose Yesu ageze kwa Lazaro basikira baramwakira Yesu yari umushitsi utishimiwe yari n'umushitsi utakenewe kwa Lazaro kuko yahageze Lazaro yapfuye kandi yari irengagije ikibazo cyabo ahagera ari umushitsi utakenewe batangira kumutaho imfana baravuga gusa ngo yubahane iyo uja kuba hano cyage twakubwiriye musaza wacu taba yapfuye umfite Yesu yakoze kubera ko Yesu atanga ubuzima kubera Yesu kwaza ahindura ibintu byananiranye hari icyo yabasabye iyo batacemera ntibiba byarakunze Yesu yahageze hari ijambo asavuga agategereza ko twemera icyo avuze agahindura ibintu habe na Maria nyina wa Yesu yabwiye abahereza cyage yatashe ubukwe yaravuze ngo icyababwira cyose mwemere mugikora nubwo muza mugora kumva mugira imitwe itaza yumva ibintu vuba ariko icyabategeka mugikore Yesu ageze kwa Lazaro abwira abashiki be n'abandi baraho aravuga ngo nimunyereke ko mwashize Lazaro ese yeme Yesu yari yahayobewe no gaturi mu gitaramo tuvugana tuvuge ko Yesu atazayerekwa ibintu nawe ataraza aho bashinguye Lazaro yarahaze yarakeneye iki yarakeneye ko bakora gusa icyo yababwiye abe nubwo ushobora kuba usuribwa mu gituza ntukavuge ngo indwara zacungura zizi reka kuvuga ibintu byinshi vuga ngo usuribwa mu gituza Yesu azashaka ngo tumurangire twamba tuvuga ko imvunire namara akora ikintu gisha baravuze ngo uturangire aho mwamushize nuko no bamurangiye
basi ko nawe ashaka kugira ngo aje kuririra ku gituro cyangwa nawe harambi kururabo siko muzamugira nimbera janyura urabona gushira kwirimbe aho bashize rasaro yes hagese abategeka ikindi kintu kimwe aravanga ngo nimukureho ibyo mwashizeho kuko agusakaze kanje kuko akazi kanje no gutanga ubuzima nimukuraho ibyo mwashizeho ndahamagara rasaro mubagarurira ari muzima Tumweze chubahiru Yesu Nazareti. Hallelujah! Aye mafika Yesu Yesu. Yesu Nazareti. Yesu ya hagese. Ibi tuso seweza mikunda. Esaye mgi ya bantu. Ariko ni mana ya ribifuse. Ngimisa kera mubziba kipu. Ngimisa shise. Mureka kumzi itaho. Ngimana nige kukori kintu kishu. Harikindi mana nige kukori. Nige kukori kintu kishu. Yesu ataraza nubwo yabayeho ari umuremyi w'isi Yesu gane waremye isi ibintu byose ni wabikoze arabikora arangije yamasa n'umuntu utarigeze ubaho aza kuza cyage Pahoro yavuze ngo nyamara igihe gikwiye kigeze ngo Imana ibone gutanga Yesu Yesu cyage yataragaragara ngo afuke mu nda ya Mariya ibintu byose byari bishaje Yesu ni waje guhindura ibintu kuba bishe Yesaya ntawundi yari kuvuga Yesu Imana yabwiye Yesaya kubwira abantu ngo Imana igiye gukora ikintu gisha ngo igiye guharura inzira utemesha imigezi mu kidatu ni Yesu wari ugiye kuza kandi Yesu amaze kuza Pawulo yarabivuze ngo abari muri Kristo Yesu ngo abari ibyaremwe bisha nta kintu na kimwe gishaje kuri Yesu habe n'ibyo azakora byose azakora ibintu bisha kandi yabikoze abantu baza batangara bakavuga ngo Yesu Yesu akoze ikintu gisha Nimwakire Yesu ahindura ibintu. Mu izina ry'umwami Yesu w'i Nazareti. Yesu w'i Nazareti. Tumbira Yesu wenyine. Niwe Yesu we. Tumbira Yesu wenyine. Niwe Yesu we. aramubwira ngo ngwino ukurikira umwishwa waje
abenaza kandi cyatumye yuriye igiti ambuti yaje gusana inzitizi bari abantu ngo yari kubona ko atabona Yesu kubera abantu ngo yigira inama yo kurira igiti Yesu aramubwira ngo uruka vuba tuje mu rugo ahanta abantu bamanitse ibiti buriye bayimanuka Yesu atahi wabo ahindura ibintu kubabije ibyo mwarenganyije mushire kuri porogaramu kandi reka mbabwire n'ikindi muzamwirengagiza iyo ufite ideni gikanisa ukarenza igihe cyo kuryishura eh cyangwa cyacu mukavuga ngo ntibagitanze none ugasa n'ukikabye ngo uzagitanga ku kindi cyumweru aza ba makerede tumukaza mutanga bijye mwari mwaragambiriye muzamwongeraho n'izindi nyungu kubera ko mwakoze ibintu bitari byo mana waturinze Itambara Inzara ninyota Imiyaga ya satani Zahora mbihamya Kukuru umukiza waje Iteka ryose Zahora mbihamya Kukuru umukiza waje Nicyo gituma umutima wanjye unezerewe uhoraho zenu umubiri wanjye uzaruka yigiye ibizabaho tumuzamure icyubahiro Yesu w'i Nazareti Hallelujah. No, umufarisayo gukeba gitangira gukya gusenga. Niwe watangiye gusenga mbere. Mwumva ukunda abafarisayo baza bitanguza. Nasomye birirantangaza. Abafarisayo bagira ibyaha bine biremereye kuruta ibindi. Icya mbere. Ngo ni ukuvuga amasengesho kenshi bataza basenga. Icya kabiri ngo ni ukurenganya imfubyi n'abafakazi. Abo ni abafarisayo. Ibindi bibiri nzabibabwira ikindi gihe ningaruka. Turiko turava usango Yesu yahageze ibintu byose asabihindura ibintu bikababisha wa mufarisayo ngo atangiye gusenga aravuga ngo kuhaye umbono nije muntu wemewe hano kandi iyo nsenga je nawe turaziranye uzi ko ntakibazo ngira ibintu byose ndamitunganye no atangiye atangira kurega mugenzi we aravuga atuye twazanye arasa n'uwaje gukora ubusa uyu hano mu mwana twese turamuzi nushaka nushaka kubaza ureka kumureba areke kwica igitaramo nabi hano ariko wa mugabo kubera ko yari azi ko ikibanza arimo Yesu yaje nicyo banga yari afite yahishuriwe ko Yesu Imana iri aho ahaguruse kuvuga aravuga ngo uzo mugenzi waje avuze ni ukuri ariko nje umbabarire kubera ko biriya bintu byose ntazi ntaza mbikora neza uko bitegetswe ngo icyo gitaramo cyarangiye ngo wa mugabo ngo ari w'Imana yashimye ari we wemewe niko bisa bigenda uruka vuba uve ku giti Yesu atahe iwawe mu rugo kandi nahataha hari ibintu azakora bikomeye cyane ubundi hari ibintu kabibiri by'ingenzi Yesu azakora iyo yahuye n'umuntu icya mbere aza mwuzuza ibyishimo amwuzuza umunezero Yesu ahuye n'ababagabo bariye mausi n'ikintu cya mbere yakoze mu buzima bwabo ngo yabujuje n'ibyishimo bidasanzwe baravuga ngo ni ukuri wa mugabo ni Yesu kuko imitima yacu yari yishimye icya kabiri Yesu azahindura umuntu azamuhindura azamukura mu buzakeri akamuheza icyerekezo cy'ubuzima busha akabaho ubuzima buhindutse ما
Mami Yesu yuzuze ibyishimo imitima yawe. Yanyujuje amahoro. Abu munefe. Nashima ko Yesu yanguraniye. Naje sinza wema kuvugurwa urukundo nahora ndirimba intsinzi ya Yesu yanyujuje amahoro abu munezero we nashima ko Yesu yanguraniye naje bambara n'imyenda yotuma ngo abantu babaheze imyanya y'imbere ariko batemera kwakira Yesu ubundi icyo Zakayo yakose yakoze ikimenyetso gikomeye cyane cyo kugira inyota yo kubona Yesu. Yesu nawe mu ijambo yamubwiye ajya kuvuga ngo namanuke kwari kugira ngo Zakayo abanza acishwe bugufi ibyicubahiro n'ibindi atekereza bibanze bimanuke baze kumvikana bahagaze mu rugo tiere kujana na Zakayo batumvikanye umuntu w'ikiburi imana gana satani banze kumvikana ku kintu kimwe gusa satani yanze kumanuka baraguma rizamura bama bakorogana kandi imana tiyemera ko satani yosura gusaba imbabazi satani yabino ko yosaba imbabazi ubu nyine nubwo yosa akavuga ngo imana ni nyembe basi nyabura ni imubabarira imana ati yose kera bzararange bzararange zararage inukuri ari kintu kitaba kikigarutse nimba bazimana yo ha satana iki cyo ndikirimo ndizokunda ariko wewe muri kino gitaramo nukuri ni wemera ugacya bugufuka manuka Yesu aratahe wa arumbo mwe ushuti yanjira hakujya aza numuntu uzi kuganira ariko kanasetsa cyane arumusumwe namugeza nsa nutinze haleluya ndabwa ati none se wangaye ariko nabo ni ibihu imana icisha imitima bugufi Yesu w'i Nazareti Yesu w'i Nazareti Yesu w'i Nazareti Yesu w'i Nazareti abasha gukora no guhindura ibyananiranye kubwo kwizera kuko iyo hageze ibintu zose arabikora bigakunda bigatungana kandi azi kubikora neza yarabikose yatangiye gukora gahunda abantu batangira kongorerana bavuga ko ibintu bitaza bitameze neza kabijya benshi baza bavuga Yesu yaratangiye gahunda gutya dore ibyo tubabwira gahunda z'abayumva kuko bamuzaniye umurwayi Yesu yamavuga ngo nimumuzane hano amukorera operasiyo yari igoye cyane afata ku macandwa akira ku rurimi atangira gufunga intoki mu matwi asibura amatwi ye noneho abantu bagifite ibintu byinshi bibasa
bitari byo Yesu barangije kumukora iyo operation wa murwaye rakira ngo ururimi rwe ruvuga neza ngo namatwiye yumva neza ngo abantu baraho baratangara baravuga ngo nukuri ngo ibintu byose Yesu abikoze neza Yesu yahagese ibyo abantu bibasa Yesu azabikora neza bigatungana mwakira ijambo ry'Imana twatwaye mwanya munini munini kabano no hari kindi namwe mushaka twatize cyane reka tuzini gisirimba cy'iminota nk'ine muze hano muri kabano kabatatu gusabonye
Haleluya ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo nshimye Imana impaye aka kanya ndagira ngo mbanze mbibwire kuko ndi umushyitsi hano Nairobi ntuye mu gihugu cyo mu Rwanda mu karere ka Bugesera Nyamata nitwa Nyirantungane Magi Margaret mfite umutware n'abana batandatu twese dukorera Imana ndi umushumba kandi ndi umuvugabutumwa maze iminsi hano muri iki gihugu nk'uko pasiteri yabivuze enda ko ndumva ngiye kuzuza ibyumweru bibiri naje gusura amatorero naje kubasura nubwo ntabazi ku masura ariko mu mitima Imana yanshizeho umutwaro impa ubutumwa irantuma ngo ngende sura amatorero Nairobi kugira ngo mbagezeho ubwo butumwa Imana ishimwe ababashije ku aho nabashe kugera ndabashimira abanyakiriye abashumba abavuga butumwa abanyabitaramo kuko umugambi wanje wari wo kubona abantu ahari benshi nkajyayo ahari bakeya nkajyayo ahari babiri nkajyayo ahari umwe nkajyayo amen ndashimira Apotre Bisengo muzukuri maze kumva ubwo butumwa byafashe igihe kinini numva biremereye kuko numvaga biremereye nkumva Imana irampata kuza ariko natekereza urugendo
ntazi mperuka hano 2012 mu giterane cy'abagore cyari hano Kayore ndatekereza ko abantu benshi bari bahatuye icyo gihebe abenshi ntago bakihatuye noneho nkumva n'urugendo rwa kure ni igihugu ntazi sinzi n'uzanyakira sinzi n'itororo rizanyakira numva birankomera ariko Imana irambira ngo genda ndi kumwe nawe amen ngeze iyo twemeye tukumvira Imana igibikora vuba cyane nkigera Nyabugogo Imana yarahantegeye urumva ko itarenze ngo mbanze nkozagurike duhura na Apotre Bisengo nibwo bwa mbere nari mubonye nta nubwo nari muzi sinari nzi ko ari Apotre sinari nzi ko ari mwene wacu muri mwe nageze ngo nabagenzi bose b'abanyakenya cyangwa abaja na Uganda ariko Imana yari yabiteguye Imana ishimwe ubwo rero ninje wanyuma winjiye muri bisi imodoka igiye kwihuta kubera ko ninjiraga nihuta ni ukuvuga ngo ninje nawe twahageze nyuma y'abandi ngiye kurira ndi kwihuta rero amfata ukuboko aranyuriza kumva Imana yabiteguye ko uko amfasha ukuboko kuva ngeze aha ndi muwiwe aho ngiye hose ni wowe wahangejeje icumbi transport ibintu byose Apotre ni wabikoze mu mumpere mu mutunga amashyi yashimiye rero umushumba yavuze ngo hari ahantu tubana ku rubuga ndaruzi rubaho abantu benshi nubwo tutaziranye imbona nkubone koko muri icyo cyumweru umunsi wa nyuma sinabashe gusoza inyigisho mugenzi wanjye dufatanije niwe washoje ariko Imana ishimwe ko yaduhuje uburyo bumwe cyangwa ubundi mu by'ukuri ntago turi butinde cyane ndumva hari amagambo meza twumvishe Imana ibakoze ndagira ngo hari ibintu numvishe numva ari byiza njyewe ntago nzi kubyina ntago nzi igisirimba ariko numvishe igisirimba cyanyuma y'ijambo ari cyiza cyane kuruta icya mbere y'ijambo ubwo rero abagikunda n'abagihawe muzajya mugerageza mubanze ijambo hanyuma muheruka igisirimba ni ukuvuga ngo ikintu cyose iyo umuntu yabanje kurya kubyina biroroshye ariko kubwira umuntu ushonje ngo byina buriya n'ubyina barimo gupfa kugira gusa ariko ibyo kurya iyo uhaze umwana ushonje niyo wamukirigita ntiyaseka ariko iyo amaze kurya ukabona arijuse rwose kumwenyura nako kanya rero mujye mubanza murya ijambo ry'Imana kuko murarifite nimumara kurigaburira abantu yewe noneho rwose muri celebre muri byinire muri himbazemo kuko nuri kubyina ari kwibuka ngo Yesu nataha mu byanjye arabihindura abarimo kubyinira ku ijambo haleluya reka dusome ijambo ry'Imana hano muri Samweli wa mbere aho tugiye kuganira umwanya mutoya Samweli wa mbere ibice 16 murongo wa 7 Samweli wa mbere bice 16 murongo wa 7 haravuga ngo ariko Uwiteka abwira Samweli ati nturebe mu maso he cyangwa ikirere cye ko ari kirekire namugaye kuko Uwiteka atareba nk'uko abantu bareba ubwiza bugaragara ariko Uwiteka we areba umutima amen kadusoreze hano muri Matayo ibice 5 naho turasoma umurongo umwe butumwa bwiza Matayo ibice 5 umurongo wa 8 haravuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana reka tusubiremo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana amen nkuko nari mbibabwiye tumaze iminsi tugera ahantu hatandukanye hamwe n'umukozi w'Imana muri utu turere aho twageze hose tuganira nababwiye ko Imana yampaye ubutumwa irambwira irabumpa ndimo gusenga irambwira ngo ubutumwa n'ubwawe n'abandi bene wanyu bari Nairobi ugende ubabwire ngo mugarure imitima ku Mana amen agarure imitima ku Mana wabaza ati se iri aho simpaza ariko wowe urahaze ni ukuvuga ngo imitima yacu ishobora
kugira ikindi kintu itegereje ikagira ikindi kintu yiringiye ikagira ikindi kintu ishaka ikagira ikindi kintu itekereza umuntu ashobora kwicara hano akenshi tujya dutekereza ko iyo tugeze hano twaje guterana twaje gusenga ariko hari igihe umuntu ashobora kumara amasaha atatu hano yaje gusenga ariko akamara nk'iminota nyine gusa aribwo umutima ubiri iyindi yose amasaha abiri n'igice agashira umutima utaraho icyo nico twavuze ngo ni ukugarura umutima ku Mana amen tugiye kuganira hejuru y'umutima n'uburyo Imana iyiwureba twumvisha amagambo meza cyane tumaze kubwirwa kandi asa nka ni ijambo rimwe aya magambo bigishije yo kuvuga ngo Yesu aje mu byawe byahinduka byakunda mu yandi magambo nicyo turimo kuvuga ngo ukuri ibitekerezo ku bindi bintu byose utekereza ko ariho gutabarwa kwaboneka ushira kuri Yesu kuko Yesu abijemo byakunda aho waba uri hose haleluya waba uri hano muri Kenya Yesu abirimo biremera waba uri kuyindi migabane Yesu abirimo biremera ariko Yesu atabirimo aho waba uri hose nubwo abandi baba bagiye ahantu bakavuga ngo niho heza hagezwe kubera ko Yesu atabirimo nubundi ntibyakunda ariko Yesu yashatse ngo ibyo Yesu agiyemo yabikunda kubera iyo ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo nibwo ibindi byose muzabyongerwa hanyuma nshatse gushimangira Yesu amaze kumva abantu bigishijwe amagambo menshi aya ni amagambo Yesu yavuze hano muri Matayo uhereye mu gice cya gatanu kugeza mu gice cya karindwi bavuzita ngo ni amagambo yo ku musozi Yesu yavuze abanyamahirwa bari ibitandukanye n'iby'abantu bitandukanye n'uko abantu babyita ariko ageze ku murongo wa karindwi igice karindwi na makumyabiri na kane aravuga ngo nuko umuntu wumva aya magambo amaze kuvugwa haleluya umuntu wumvishe aya magambo batubwiye ngo hanyuma akayakomeza azaba ameze nk'umunyabwenge amen amagambo tuyabika amagambo y'Imana kugira ngo tuyakomeze twayakomereza yabikwa turayatwara mu bitekerezo yamara mu mwanya ariko utari muremure cyane kuyabwirana nabwo nkwavuga ngo uyu munsi twagize abavuga butumwa bweze kubataje muri bubabwire ariko hari uwo bo kubaza ngo babwiye iki ukavuga ngo twanezerewe cyane abayumbe bahabaye batubwiye amagambo meza babwirije neza cyane uzukuntu kanaka yabwirije noneho hajemo n'umuvugabutumwa wundi tutazi hanyuma mwene se yakubwira ngo gira icyo wambwira muri ayo bafashije kwa bwa ngo umve byari byinshi ariko byari byiza uwumva amagambo akayakomeza nubwo wamubwira ijambo rimwe ryonyine rirahagije kubera ko yaryumvishe kandi akarikomeza iryo rero yavuze ngo azaba abaye umunyabwenge nushaka ufata rimwe gusa ariko ujye urifata amena nushaka utahane ko batubwiye ngo Yesu yabwiye Zakayo ngo uyu munsi ndarari wawe hari umukozi w'Imana umwe ni umurundikazi yarambwiye ngo njya ndyoherwa cyane n'ijambo ry'Imana ngo ku buryo nta muntu wabwiriza ngo ndeke gufashwa ngo keretse avuze ibindi na amubwira ngo uri mugenzi wanjye ni ukuvuga ngo uyu muntu yagiye mu bindi akavuga ibindi bitari ijambo ry'Imana akarorongotana akavuga amakuru y'iyi akavuga na yiriya sinjya mbifata nta nubwo njya mbisubiramo mbese njya ngerageza nkavuga nti amatwi yanjye arabyumvisha ariko bihita bisohokera ariko umuntu usomye ijambo ry'Imana agasoma umurongo wo muri Bibiliya yarangiza akawusubiramo kwa kundi akawusubiramo uko wavuze ngo nuko rero ijambo ry'Imana riratubwiye ngo haleluya kera abantu babaye umurenge barabizi hari ijambo ryari ryariswe ry'abagore ngo Matayo 7:7
umuntu wese akavuga ngo Matayo zirindwi n'izirindwi n'ijambo ry'abagore mbese ni ukuvuga ngo umugore wese umunsi bamutoraga bakavuga ngo umugore bamutoye ko azabwiriza abantu batangiraga kongorerana ngo buriya arahita asoma Matayo zirindwi n'izirindwi twaje kumva nyine tugahita twumva aravuze ngo ngaho munsomere ngo Matayo zirindwi n'izirindwi noneho abantu bakajya baseka bataranarisoma ariko bakarisubiramo ngo musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa haleluya ngo kuko usaba ahabwa ngo nushaka abona ngo nuko manza akingurirwa haleluya umunsi umwe muri iki gihe turi kuri uru rubuga umuntu uje dukora udona yitwa byiringiro arambwira ngo ni wowe uzabwiriza ndangije ndamubwira ngo ari kugize neza ubu nyine Imana yari yampaye Matayo zirindwi n'izirindwi none ubwo ntoye niryo jambo niryo ijambo ry'abagore niryo nzabwirizaho haleluya nukuvuga ngo umwuka aranganiza ngo harya tiwibuka ko Matayo zirindwi n'izirindwi bari baravuze ko ari ijambo ry'abagore ndavuga ngo iyi ngo ndabyibuze ngo komeza rero rifate cyane nukuvuga ngo cyage ntabwo ari umugani bari baraduciye nuko tutari twarabimenye bari baratugiriye neza cyane ko abagore bafashe Matayo zirindwi n'izirindwi kandi byifuzo byose nibyo abantu bajya bakenera byose biri muri Matayo zirindwi n'izirindwi haleluya musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa ko murumva atari ubuzima bwose ubuzima bwose bukubiye muri Matayo zirindwi n'izirindwi ni ukuvuga ngo muri ubu buzima umuntu wese amenye ngo nasaba arahabwa ukamenya ngo aho ujya gusaba urahabwa niba ugiye gusaba akazi uragahabwa niba ugiye gusaba serivisi runaka urayihabwa niba ugiye gusaba ugahabwa mbese Imana ikakubwira ngo ngushizeho feva yo gusaba no guhabwa ubu hawe isezerano rikomeye amina hanyuma ukabwirwa ngo nushaka nabwo uzabona mbega amasezerano ukugiye gushaka nta munsi uzajya gushaka ngo ubure kuko buriya ibintu bijya bica abantu intege ni uguhaguruka wagiye gushaka akazi abandi bagafite ukirirwa ugenda agatike wari ufite ukagatanga yewe yenda n'udufaranga wakariye kabiruka wadutwise ugakora ikizamini cyangwa ukapurayinga ku byo urimo gushakisha hanyuma wamara kubikora icyo washakaga ntukibone usuba desi cyane ariko noneho mu ijambo ry'Imana aho akaza akakubwira ngo nusaba uzahabwa amen icya gatatu kikavuga ngo nukomanga uzakingurirwa haleluya nukomanga uzakingurirwa ni ukuvuga ngo ubuhawe amasezerano yuzuye iyo ukinguriwe ejo hari umukozi w'Imana twabiganiriye turi kumwe hano ijambo ry'Imana riri mu byahishuwe ibice birindwi n'umurongo wa karindwi ibice bitatu n'umurongo wa karindwi haravuga ngo ufite urufunguzo mwene Dawidi ufite urufunguzo ukinga ntiyagira ukingura yakingura ntiyagira ukinga aravuga ngo nshize imbere yawe urugi rukinguye kandi ntawe ubasha kurukinga amina ni ukuvuga ngo iyo ikintu kitarakunda afite imbaraga zo gukinga hanyuma mu gihe akinze awundi ujya ukingura afite imbaraga zo gukingura imyaka icumi ishize umuntu akamara imyaka icumi adafite umwana ataratwita atarasama ariko yakingura nubwo waba ari umwaka wa korona nubwo waba ari umwaka umeze nk'irya yindi yose nubwo byaba bisa na kurya nubwo ibintu byaba bimeze kurya ku manywa na nijoro na cya gihugu cya kindi n'ahantu n'aharya wari wicaye n'aharya wari utuye yakingura ntiyagira ukinga ubwo rero nari nshatse kubabwira ngo uwumva amagambo amen tujye tureka kumva amagambo ibihushuka ngo umuvugabutumwa wa mbere ajyeyo atubwire amagambo yo kuvuga ngo Zakayo Yesu yatashiwe hanyuma haza undi akubwire ngo Yesu yagiye kwa Raza ariko tukanezerwa ukabwira umuntu ngo ibintu byari byacize yakubwira umurongo umwe agasanga ntawe ufite ni ukuvuga ngo ntabwo uba wafashe ntabwo uba wabishize ahantu aho bigomba kuba ariko ijambo ravuze ngo nitwumva aya magambo twabwiwe tukayakomeza tuzaba turi abanyabwenge haleluya
rero tugiye kuganira gatoya kuri iri jambo tusomye ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana. Amen. Hahirwa ab'imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana. Ntabwo abahiriwe ari abazi kubwiriza cyane. Ntabwo abahiriwe ari abazi kuririmba neza cyane. Ni byiza pe, izo ni impano Imana iduha. Ntabwo abahiriwe ari abafite amafaranga menshi ngo bature. Ntabwo abahiriwe ari bariya tubona ko bamaze kubaka inzu nziza nk'izi. Nukuri nukuri ni ibintu binejeje kandi bishimishije, ariko Yesu yari yaratangaje abantu. Iteka abigishwa bajyaga bamwereka ibintu bitangaje, bamwereka ibintu bishimishije, bakabona rimwe na rimwe ntiyabirebyeho, bakamubwira ngo mwigishe, ese ntiwarebye n'iyi nyubako, ntiwarebye n'iyi nzu? Kubera ko atabaga yitaye ku byo barimo kuvuga, aravuga ngo ndababwira ko ntabwo rizasigara rigeretse kurindi. Ni ukuvuga ngo Yesu ibintu byabaga bimushishikaje, ntabwo ari iby'amaso tureba, nta nubwo ari iby'ibitangaza nk'uko twashakaga kubyerekana uko abafarisayo babikoraga. Yesu yajyaga avuga ngo abafarisayo bazabona ishyano, ariko yarangiza agataha kwa Zakayo umukoresha w'ikoro umwambuzi. Haleluya. Agataha ku munyabyaha, kandi abafarisayo bajya basoma amategeko bakayambara hano, ndetse ngo bakajya mu maguriro no mu mayirabire, akajya babwira ngo muzabona ishyano mwebwe mwa abafarisayo, ngo kuko mujya musoma amategeko ngo mwahagaze mu muryango mubuza abinjira kwinjira, timwinjira kandi mubuza n'abinjira. Ariko Yesu akavuga ngo yatashe kwa Zakayo, akavuga ngo umwana w'umuntu yaje gushaka icyari cyarazimiye. Haleluya. Kubera iki yajyaga bivuga gutyo? Yajyaga amenya ko abanyabyaha bafite imitima ishaka Yesu, ariko ko abafarisayo bafite amagambo ku munwa ariko badashaka Yesu. Tugiye kuganira kuri uyu muntu dusomyeho gatoya. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Samweli ni umuntu Imana yakoresheje. Kubera umutima wa Samweli wahoraga wumva Imana, wahoraga umenekeye Imana, yewe no mu ivuka rye yabikomejeho umwigisha wa mbere. Bibiliya iratubwira ngo Ana ajya gusaba Samweli, ntabwo yamusabye ashaka kujya kubwira Penina ngo na nyina wundi yobyara umuhungu. Penina yahoraga amucyurira akamubwira nabi, ariko ngo Ana bikamubabaza mu mutima, ariko ntiyigeze agambirira kuvuga ngo Mana numva umwana w'umuhungu nanjye nkabona ngiye kubwira Penina ko nabyaye. Oya, ahubwo Ana yahoranaga umutima wo kumva icyo Imana yakora. Uyu munsi ngo agira umubabaro kubera ko yari amaze kubona ubupfapfa bukorerwa mu nzu y'Imana, aravuga ngo nubwo ntakabonye umwana ku bwanjye, nubwo ntakabonye umwana ku giti cyanjye, umpaye umwana w'umuhungu ngo nzamugutura azabu wawe kugira ngo azatunganye ibyo mu nzu yawe. Haleluya. Icyo gihe abana ba Eli bari barapfapfanye ibintu babikora nabi binyuranyije n'ijambo ry'Imana, yewe ngo batinyuka inzu y'Imana bakajya bagenda bakajabura ijambo ry'Imana. Aravuga ngo iyo batekaga inyama, kuko bari abana b'umutambyi, hari uko byari bigenwe, hari uko amategeko yavugaga ko bagomba kubanza gutamba ibitambo hanyuma bakabona kwemererwa ibyaha. Ariko ngo noneho bakabitinyuka bagatuma abagaragu ngo mugende mutujaburire inyama, bababwira ati nyamuneka mwe murese ntiturakuraho izi gitambo, ngo bakavuga ngo mukubite mu ibyuma. Ngo si icyo gusa, bagasambanyiriza abagore mu rusengero. Ibyo bibabaza Imana cyane, igira agahinda, ibura umuntu ibibwira. Yareba Eli niwe wari umutambyi aho, ngo ntiyari yarabashe guhana abana. Noneho Ana ngo arababara arebye ibintu bikorerwa mu nzu y'Imana, aravuga ngo Mana we numpa umwana w'umuhungu, numumpa nubwo nari nkeneye abamvomera, numumpa nubwo nari nkeneye nanjye kumva umuhungu ari mu rugo iwanjye, ariko ndashaka uwaza gutunganya ibyo mu nzu yawe akaba ari wowe mbanza. Haleluya. Tujya tunanirwa kubanza Imana, yewe kugaza no kudufaranga twunguse tukananirwa kubanza Imana, ariko Ana umwana w'imfura w'umuhungu yawubanjije ku Mana. Haleluya. Ndabisubira. Bana ariko uwa mbere we ajya mera nk'ukundi kuntu nyine, urumva nawe birumvikana. Ana umwana wo mu bugumba, umwana wa mbere abwira Imana ngo numumpa,
nzabanza mugusubize aze gutunganya ibyo mu nzu yawe kuko ubukene bwo mu nzu y'Imana ana yarabubonye abona burutubwiwe anabona uburyo hakene umwana ukiranuka umwana ufite umutima Imana yishimira maze ngo Imana iravuga ngo ubwo mbonye umugore usenga gutyo haleluya ravuga ngo ndamumuhaye Imana yari ifite umwana udasanzwe witwa Samuel Imana yarananiwe kumuha Penina Imana ntiyabasha kumuha Eli kuko aho hose hari ibibazo Penina yahoranaga amatiko Imana yaramuhaye abahungu n'abakobwa ariko akanga akajya abwira mukebawe nawe Amena nubwo tudakiranuka Imana dukerwe ntago twayikiranukira dukize nukuvuga ngo gukiranukira Imana ni imitima yacu ntabwo ari impamvu z'amafaranga make cyangwa menshi hari umuntu waruvuze ngo muzajya muba mutatu y'icacumi ngo muzaba mugize umwenda oya siko bibiri ivuga gusa ahubwo iravuga ngo muzaza n'indyanyi mu byanyu nukuvuga ngo iyo utatanze icacumi ukavuga ngo ndagitanye mu yandi magambo ni nk'aho ubukinguriye abajura indyanyi ziraza zikadutotora ka gashahara wari wakoreye ka karaka wari wakoreye ukajya usigara ubona wagira gucyo ukabona ibintu biragucikanye ariko iyo twamaze gufata amahame yo kumenya ngo Imana yaratubwiye ngo tubanze ibyayo ntabwo ari ukuvuga ngo uvuga ngo mfite umwenda cyangwa ntafihari banze iby'Imana maze Imana ibone kujya mu byawo haleluya uwo mutima wo kubanza Imana tuhera kuba dufite igihumbi kimwe ugakuramo ijana imitima iboneye jambo ryavuze ngo hahirwa abafite imitima iboneye kuko ribo bazabona Imana haleluya ntutekereze ngo utabashe gutanga icyacumi cy'igihumbi wotanga icya miliyoni tibibaho hari ahantu nageze mpasanga abantu bafite utuzi twiza twinshi ariko nkabona bose bagiye mu tuzi n'abakozi n'abapastori ndababaza ngo torere umwe abasi mwebwe mwasengeraga cyagihe idolari ijana ahari si mwebwe mwavuze ngo Imana impaye idolari ijana nkajya nzibona ku kwezi nashima Imana kandi nkayikorera none yaguhaye igihumbi wananiwe gutangamo ijana ukaja mu mirimo hamwe na pastori wawe umurimo w'Imana ugakena kubera ko iyo tutangiza imitima iboneye ngo dukiranukira Imana muri duke ngo dukiranukira Imana tuyibanje ngo tugire imitima yacu yo kumva dukiranukira Imana ndakurahiriye nubwo mwaje aho muri kujya ntacyo mwutanga aho ngaho niho nari kuvugana nawe nashatse kuhavuga ariko harahari amena hahirwa b'imitima iboneye maze ijambo ry'Imana ratubwira ngo icyo gihe Samuel rero yari umutambyi ijambo ry'Imana ratubwira ngo Israheli igenda ikora uburyo bwiza iyobowe n'Imana biciye muri Samuel ariko ngo Israheli baravuga ngo natwe turashaka umwami tukamera nk'abandi turashaka umwami ngo yaramaze gukura baravuga bati aho twayoborewe ngo Imana yavuze noneho turashaka umwami tukamwimika natwe tukamera nk'abandi iryo jambo ni ijambo ryaje rikomeye uga ngo Imana ibwira Samuel ngo kuko yari yagiyaririra Imana arababara cyane kubera ukuntu yakoreye Imana guhera mu bwana noneho hageze za bukuru abantu baramwanze baravuze ngo barashaka umwami Imana ngo iramubwira ngo si wowe banze ahubwo nije banze genda ubimikira umwami ngo ibimikira Sauli ngo yari umuhungu muremure gusumba abantu b'Israheli bose ngo abarebare bamugeraga ku rutugu yewe aramubwira ngo uzakiranukira Imana wowe n'ubwoko bwawe Imana izabana nama ariko kuko ari abantu bari bamwimitse bari barebye nk'abantu ntabwo yabikoze bibiri iratubwira ngo yajya gatwara abahungu babo n'abakobwa bamwe bagakora imirimo yo gusenya abandi bakajya ku rugamba hanyuma ngo imitungo yabo atangira kubitwara nk'uko Samuel yababwiye noneho ngo akora icyangwa n'Imana cyo kutayumvira atangira gutamba ibitambo umunsi Imana imubwira kujya kurimbura abamareke ngo aragenda yifatira umwami Agagi aramuzana ndetse ngo azana n'abagazi b'intama arangije kuhagera ngo aza kubwira Samuel yerekana aravuga ngo Imana yawe yagendanye natwe aramubwira ngo buretse nkubwire Samuel buretse
uretse kumbwira nanjye nkubwire aravuga ngo siko gutama ndi kumva uko gutama nukwiki aravuga ngo intama zo nukubera ko abantu babonye intama nziza bashaka kugira ngo baze gutura batambira imana ibitambo aramubwira ngo se imana yishimira ibitambo zibinure n'amafizi kuruta umutima uyumvira ngo kuko utumva imana imana nayo ntikumva iguciye ku ngoma maze mu murongo wa 16 arabwira Samweli ngo uzageza ryari kurira Sauli ko namwanze aramubwira ngo haguruka nje kukwereka uwo nitoranyirije uzaba umwami wa Israheli Bibiliya iratubwira ngo aramubwira ngo nimpaguruka Sauli yabifata te hari sinagira ingaruka ariko ijambo ratubwira ngo genda ugiye gutamba igitambo ngo ahamagara abagabo ba Israheli kuko bari bamuteze ngo bamaze kuza arababwira ngo Imana yantumye kuza kubeza ngo hamagara umuryango wa Yesayi aha twasomye haza ngo umuhungu w'imfura wa Yesayi witwa Eliyabu ngo yari umuhungu w'uburanga kandi muremure maze ngo Dawi maze Samweli ngo agiye guhaguruka aravuga ati mbega umuhungu mwiza mbega umuhungu muremure ngo ashaka kujya guhaguruka Imana iramubwira ngo rekeraho ha Imana idufashe buretse iramubwira ngo tiwitegereze ikirere cye n'uburanga bwe ngo namugaye ngo kuko abantu bitegereza ubwiza bakitegereza uburanga ngo ari kuwiteka yitegereza umutima umurinzi aravuga ngo Imana ntireba uburebure bw'umuntu Imana ntireba uburanga bw'umuntu ngo Imana yitegereza umutima ngo Dawidi atora haleluya Imana irashaka bene data kureba umutima ubu mpagaze imbere yanyu kubwiriza no kuvuga amagambo meza ntabwo ari cyo gisishikaza Imana ahubwo Imana yitegereza umutima urimo kubintera Imana ikareba mu mutima wanjye kuko iraharunguruka ikavuga n'umukobwa wanjye uriya n'umugaragu wanjye ariko iyo dukoze ikintu kitari mu mutima nubwo twagenda amahanga nubwo twaririmba indirimbo nyinshi nubwo twabyina nubwo twasenga ariko imitima yacu tuta itari mu Imana imitima yacu itabanje Imana ntabwo byanezeza Imana amena jambo ry'Imana ratubwira ngo amaze gutora abahungu be barindwi bose ngo agenda avuga ngo suyu suyu yewe ni nkaho nawe byamukomereye uzi umuntu kuza kukubwira ngo abana bawe Imana yantumyemo ko hagiye kuba mu mwami ngo yerekana abahungu be bose ko ari barindwi arahebura Yesayi asanga ahagaze hacika intege aravuga ati sinzi yenda niba Imana yagutumye hani wanje cyangwa hashobora kuba hari undi Yesayi ariko Samweli akumva Imana yaramubwiye kuko yari umuhanuzi ubaza Imana kabiri ngo aramubaza ngo se nta wundi aravuga ati hasigaye agaherezi kandi kari mu ishyamba kariyo mu ntama burye tutaramubona ijambo ry'Imana yatubwira ngo bashya kumuzana ngo agituruka nka hariya yo haleluya kubera ko Imana yitegereje umutima wa Dawidi imwitegereza ari mu ishyamba imwitegereza aho abantu batari imwitegereza aho abandi basore batari imwitegereza hatari igisirimba cya benshi Imana yitegereza umutima we irawureba iravuga ngo mbonye Dawidi umeze nk'uko umutima wanjye ushaka ngo kandi azakora ibyo nshaka haleluya ngo agiseruka nkariya Imana iramubwira ngo haguruka yo haleluya abantu bakorera Imana bivuye ku mutima Imana igibubahisha igahaguruka mu kubasiga amavuta ibwira Samweli ngo haguruka nguriya uzaba umwami uwo se yasuzuguye uwo bakuru be batavuze uwo bashize mu ishyamba ariko kubera umutima icyatumye Imana imwishimira Bibiliya iravuga ngo iyo yaragiraga intama haleluya ngo ari mu ntama zase ngo hanyuma intare ikaza igashaka gufata umwana umwe w'intama muri zo ngo yaragendaga akayifata akayishwanyaguza akawiyaka intare ngo yashaka kumusumira ngo akayivutagura akayica nidubu nayo ngo nuko hanyuma Zaburi ya 23 iravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanje Dawidi yajya agaragira intama akitangira umukumbi hanyuma akabona ibindi nawe biza kumutera ubwoba bikamubwira ngo ariko wowe wigize iki
dore izi ntare zirimo kuza hano uratekereza yari umwana rega ariko ngo akibutsa umutima we akawubwira ngo uwiteka niwe mwungeri wanje nubwo ndu mwungeri w'intama hano ariko uwiteka niwe mwungeri wanje ngo sinzakena andyamisha mu cyanya cy'ubwasi wibisi akavuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucucurupfu sinzatinya kuko ndi kumwe nawe haleluya imana yareba ukuntaye ibusa umutima we zaburi ijana na gatatu yarabwiye umutima warabwira ngo mutima wanje we ngo himbaza uwiteka mwabindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera mutima wanje himbaza uwiteka ngo ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose ndashaka kukubwira ngo aha ngaha duteranira ni heza ariko ndagira ngo nituzajya tuva hano ujye ugenda hari ijambo uri kubwira umutima wawe nubona hari ibije bigusatira bimeze nk'intare nubona hari ibiguteye ubwoba mu buzima nubona hari ibishaka kugukura umutima ubwira umutima wawe ngo mutima wanje icyo waremewe ni uguhimbaza uwiteka abakobwa bandi uko barimo kugenda ntubyiteho ariko umenye ngo uwawe mutima yo haleluya kuko abakobwa bakenewe muri iki gihe n'abafite umutima ubanza imana n'abafite umutima uri mu imana bibiliya iravuga ngo hahirwa abafite mu mitima inzira z'i Siyoni ngo niyo banyura mu gikombe cyitwa baka bajya bagihindura ahantu h'amasoko haleluya hari umukobwa witwa esteri yari umunyagano ari n'agakobwa gato karerwa na se wabo ariko bibiliya iratubwira ngo mu gihe cye umwamikazi Vashti ngo yari umugore w'igikundiro ariko utari ufite umutima yanga kwitaba umugabo we ubwamikazi burangiriraho ariko ngo baravuga ngo tugiye gushaka undi mukobwa undi mugore ngo w'umunyangeso nziza bashakisha mu gihugu ntibagira abakobwa basanga ingeso nziza ariko ngo Esteri yari umuyudakazi yaragiyemo batamuzi ngo agiye gutambuka imbere y'umwami gutona ko mu mutima bikurura umugabo we ngo amutonaho mutunga inkoni abareme wa umwamikazi migani 31 n'umurongo wa 10 hakavuga ngo umugore w'umutima wamukurahe bibiliya ijambo ry'Imana niko ivuga ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona Salomo yari yaragize abagore 1000 hari harimo aba bayobozi hari harimo abagore bize harimo abagore b'abakobwa igihugu ariko ngo aja kwandika aravuga ngo arusha rwose Marijane haleluya umutima aravuga ngo umutima w'umugore umugore w'umutima uraruta ubutunzi bwibuye ryitwa Marijane ngo kuko umutima w'umugabo we uza umwiringira kandi akaba ngo ntazabura kumugirira neza ngo iminsi yose akiriho ngo ahora amugirira neza ngo nta narimwe ajya amugirira nabi haleluya umukobwa w'umutima ajya agirira umugabo neza umukobwa w'umutima ajya agambirira kugira neza umukobwa w'umutima Imana ijye imwishimira umusore ufite umutima muri iki gihe ni ukenewe Imana ishimwe ndumva tugiye gusoza ijambo ry'Imana akorera tubwira ngo ibyo dufite n'ibyo mu mitima imitima yacu ni iri mu Imana kuko yadubwiye ngo tujye dusenga ngo ubwami bwawe buze ubwami bw'Imana nibuza mu mitima yacu ibintu hariya mu rugo byahinduka umugore wagezwemo n'ubwami bw'Imana amagambo yajya ahinduka no mu bibazo ajya avuga uko Imana iri kuvuga kuko mu mutima we harimo ubwami bw'Imana haleluya Dawudi aravuga ngo nabika ijambo ryawe mu mutima wawe kugira ngo ntazagucumuraho ba mama hariho ibintu byinshi bagabo hariho ibintu byinshi ariko icyadushoboza nuko twashira ijambo ry'Imana mu mitima nuko imitima yacu ariyo twabikamo Imana kuko Imana ntitwayishyira ku mugongo Imana ntitwayigendana mu mutwe mu bwenge Imana ntitwayigendana mu mirimo ariko Imana tuyibika mu mitima hanyuma ikaba muri twe bikatuzanira impinduka haleluya niba ushaka guhinduka niba ushaka kuba uwo Imana yavuze niba ushaka kugera ku by'Imana yavuze reka umutima wawe ari wowe icyicaro cy'Imana Imana niyitegereza umutima ivuge ngo dore mbonye Dawidi ngo umeze nk'uko umutima wanjye ushaka iravuga ngo Dawidi yagendanye gukiranuka imbere y'Imana
ngure serimwe ryonyine ngo yagushijwe na mukauri uko biriya nta kitagivuga ariko ngo yagendanaga umutima kugeza no ku munsi yaguye mu cyaha yararambara yaravuga ngo undeme mundi mutima mushya imana idufashe dusaba imitima yacu ibe mw'imana kandi imitima yacu itunga ijambo ry'imana nibwo imana izatwishimira nibwo tuzabasha kuba ab'imana ishaka imana irashaka ko tugira imitima itunze imana imitima yacu nayo ikiringira imana nitubikora gutyo imana izatunezererwa kandi izatwishimira reka dusenge dusenge kugira ngo utekereze umutima wawe ndagira ngo muri aka kanya tugiye gusenga tekereza umutima wawe ikiwirimo ikiri mu mutima wawe n'icyo imana yishimira niba umutima wawe uri mu ijambo ry'imana niba umutima wawe hari icyo wabitsemo niba umutima wawe harimo icyaha yewe kuko ibintu byose bikorerwa mu mutima ibyaha bibikwa mu mitima ibibi bigambirwa mu mitima ariko no kwezwa duhera mu mitima Zaburi ya mbere iravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira z'abanyabyaha ibintu byose bijya biba mu mitima yacu niho haba intekerezo niho haba no kwezwa Imana rero irashaka ko tuyiha imitima kugira ngo ibashe kubona icyicaro gishobora gutuma ihindura ubuzima bwacu reka dufatanye nawe niba hari ikintu wumva cyakunaniye mu mutima icyaha cyakunaniye cyangwa ikindi cyari cyo cyose cyakwiziritseho ndagira ngo muri aka kanya uhe Imana umutima wawe dufatanye dusenge nibwo uzumva icyo Imana igushakaho Data mu izina rya Yesu turagushimira kuko ijambo ryawe ni ijambo ry'imbaraga n'inyundo ishobora kumena umutima nubwo imitima waba ukomeye nk'ibuye nubwo imitima yaba irimo ibyaha byinshi nubwo imitima yaba yinangiye nubwo imitima yaba ikora ibidatunganye nubwo imitima yaba iri kure cyane ariko ijambo ryawe ni inyundo imena imitima tuzanye imitima imbere yawe mu ibitameze neza ibitagushimisha ibitakunyuze ibitaguhesha icyubahiro mubashe kubimenaguza ijambo ryawe ubashe kubimenaguza inyundo kuko ijambo ryawe ni inkota maze imitima yacu ibimenese ishenjaguritse ntabwo uzayirengagiza mwami dusenge aba bene data bose mu ijambo ry'imana ngo baribike mu mitima baritahane mu mitima baritunge mu mitima barigire mu mitima asante wa mana we urakoze mu mugoroba kugira ngo ijambo ryawe rigire aho ribikwa rigire icyicaro rigire ububiko bantu babashe kuribika mu mitima nibwo rizabona guhindura ubuzima bwacu bwa buri munsi urakoze data ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze amen amen Yesu